Hello guys, ubundi ni njye mwajyaga mubona ndi kubakorera biriya biganiro ngenda bashyira kuri YouTube channel gusa, ariko iyi channel yaba udusobanuye, yaba izindi filime, yaba ibyegeranyo nyine bigiye bitandukanye, ariko na filime. Ubundi akenshi na kenshi channel yibanda kudusobanuye, kuri top 10 y'amafilime meza, kumbahereza filime muranyirya. Ubundi iki kiganiro mureke mumbare mugikurikire paka kirangiye, ubundi mpaka mumbare mugikurikire paka kirangiye, kugira ngo muze kumpa amakuru yuzuye nuko mwakira ibintu dukora muri ntuzi. Yes, reka tureke gutinda aho ngo hari filime nshyashya nshaka kubahereza, filime ya série nshyashya y'inkota yitwa Intano gukomeza, ariko ntabwo ndi bubuzurize izina, ndaza kuribandikira muri comment. Yes guys, no ngo reka wenda mbereke ifoto yayo, ntabwo nibubereke video nyine, kuko iyi channel itandukanye n'izindi channel zose mubona tu cyangwa se mwambonyeho, kuko iyi ngiyi ndi gushaka ko byagenda kose kuyigira applied kuba monetization, nayo nkarya amafaranga, ntabwo ari nka ziriya dushyira agasobanuye. Ubwo rero yes, ni ukuvuga ngo guys, icyo ngusaba, reka mberetse ifoto yayo, cyangwa se murabizi ntabwo njya mbahereza ibihuha cyangwa se ibifilime bya pirate, mbahereza filime zuzuye nziza cyane. Uvuga ngo wenda mbere yuko dukomeza n'ibindi, mbere yuko tugira ibindi tuvuga, iyi filime bita Intano no gukomeza kwayo, irindi za ntabwo nabwiye ko ntari buze kurisoza. Bavuga ngo guys, icyo ngusaba, nufate nomero iri muri screen. Publicity uyu munsi ntabwo twigeze dusohora indi, ikindi kintu ni ukuvuga ngo ni itangazo rigomba kujyaho. Fata nomero iri muri screen, ujye muri groupe. Iyi groupe imaze kujyamo, imaze kujoininga abantu 500, nawe rero ugomba kwiyongeramo kuko igiciro cyagabanyutse ku bantu bari kuri YouTube. Ndabaca inoti y'1000 igihugu cyose waba uhereyemo, yaba mu Burundi, yaba Zambia, yaba hehe, yaba hanze, aho ariho hose uri, nta kibazo, amafaranga aratugera. Inoti y'1000 wijoininga. Ubundi bwo harabura nk'iminsi 5 kugira ngo iyi filime itangire ijye hanze. Nyuma ya till the end of the month tugomba guhita dutangira iyi filime. Hanyuma rero nawe uyitangirane natwe. Ujya kwa DJ naho ni ngombwa ngo umuhereze amafaranga, akeneye kurya. Ariko icyo nagusaba ku bantu mu nkunda cyangwa mu nkurikirana, nanjye mu nteze imbere, kuko nanjye ndi umudiski bana, ndabaninga, mujye mbaningira online, ntabwo mbaninga ku mashini bisanzwe gusa, ariko hari na studio irahari ku bantu batuye mu mujyi, mwajya mutubwira mukadusanga aho dukorera. Vuga ngo guys, ubwo nyine numufate nomero muri screen, munyandikire mbashyira muri iyo groupe. Inoti y'1000, kwishyura ni 1000. Dore code ngiyo, namba ngiyo. Izo iyo hanze zo nzazibaheriza mwansanze muri groupe cyangwa se mwansanze inbox kuri WhatsApp. Namwe muze mujye muri iyo groupe nyine mu buryo bwiza, muhawe ikaze, namwe mwinjiremo. Haraburaho iminsi 5, ni ukuvuga ngo mugomba kuza mwese, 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 mwese pe. Ndabahamagaye kabisa. Ndavuga ngo nanone twihuse cyane ku biganiro mbakorera, mujye mwihangana mubirebe mubirangize, ko haba harimo ibintu byinshi nagiye mbateguriramo, cyane cyane ibi bya filime. Cya munambwire buri cyumweru, buri kuwa gatandatu no ku cyumweru njye mbategura série.